abantu nabo bakunda kuririmba ariko ntibakunda guhimba bakunda kwicara guhimba ni copy cole bagahindura dabo batanahawe n'uburenganzira yarangiza kararirimbira mu mafuti karirimba indirimbo y'abandi adahawe ataherewe uburenganzira yarangiza akaririmba mu rusengero ngo yari yanezerewe avec grandeur n'ubuswa bwinshi mugakora ngo mukoze za konseri ngo mugiye kuririmba indirimbo z'abandi sandi biteye isoni muraho neza twongeye kandi kubasuhuza hano kuri channel yacu Shalix Music aho dusanzwe kwigisha abantu gucuranga instruments zitandukanye ariko nanone tukaba tugira n'ibiganiro bindi tugera tuganira kugira ngo byungure abaririmbyi ubumenyi rero uyu munsi tugiye gukora ikindi kiganiro cyiza ndi kumwe n'umutumirwa reka atangira twibwira kugira ngo tumwakire neza murakoze murakoze bene data bagize iyi studio nitwa Dr Benjamin Kavoma ntuye hano Nairobi ndo umuyobozi w'itorero ryitwa Imbaraga z'Ubutumwa murakoze yego turakwakiriye cyane Doctor hano ni kuri channel cyane cyane yisangaho urubyiruko ariko hariho byinshi dushaka kwigira ku bantu baturuta abantu b'ababyeyi bacu abantu batuyoboye mu iyobokamana dushaka kwiga ibintu byinshi cyane ko mutuyoboye mu bintu byinshi uyu munsi rero tugiye kuganira nawe ikiganiro kivuga ngo eske ni gute umuririmbyi ashobora kugira umwihariko wiwe kuko arabaririmbyi ubona ukabona ni nk'aho adafite umwihariko wiwe usa n'uw'abandi watubwira eske waba ufite waba wararirimbye muri kwaya wenda amateka yawe y'imiririmbire waba warakuze nawe uririmba Doctor ndabashimiye ikiganiro cyiza mwateguye ikiganiro gifite umwihariko w'ibintu bibiri ikintu cya mbere ni urubyiruko kandi no kuririmba urubyiruko no kuririmba ntibitandukana kuko hariho impamvu n'Imana ubwayo ikunda urubyiruko uretse n'Imana gusa isi dutuyemo ikunda gukoresha urubyiruko na leta ubwayo ije kwangaje abasirikare yangaje urubyiruko na satani nawe muri minisiteri ye akoresha cyane akunda gukoresha urubyiruko bitewe n'iki bitewe nuko urubyiruko rufite imbaraga urubyiruko rufite umutwe wabo uracyari fresh ni umurima uhinze mwiza wabibwamo imbuto z'ejo hazaza urubyiruko niyo mizero y'ejo haba ku itorero haba mu gihugu haba no muri mu isi y'umwijima kwa satani ibyo byose rero bose ko ari imana ari satani ari isi byiteguye gukoresha urubyiruko raison pour laquelle usanga urubyiruko ruri andange urubyiruko ruri mu bibazo binini cyane kuko uwo ari we wese ashaka kurukoresha na Yohana igice cya mbere cya Yohana wa mbere igice cya kabiri umurongo wa 13 hari aho yavuze ngo ndabandikira mwebwe abasaza ndabandikira mwebwe abana ariko ageze ku rubyiruko aravuga ngo ndabandikira mwebwe ngo kuko mufite imbaraga dede ndabandikira kuko ijambo ry'Imana riba muri mwe turuwa ndabandikira kuko mwanesheje satani bedirike urubyiruko rufite imbaraga zaba izo ku mubiri zaba nizo mu mwuka urubyiruko rufite imbaraga zo kunesha satani urubyiruko rufite n'imbaraga zo kunesha isi rero kuri izo mbaraga kuri iyo myitwarire n'imyifatire y'urubyiruko niyo mpamvu rukenewe kuruta byose aje uragenda kuko aje yo mu bwana ubutegura ejo hazaza ariko aje y'urubyiruko ubushyira mu bikorwa ibizaza
ibyejo hazaza aje abakuzeyo niyo niyo ku niyo gutegereza urupfu alors aba abakiri batoya rero barakoreshwa ikibazo warumbajije rero cyo kuririmba nk'abandi bana bose bakuriye mu matorero nagiye kwisanga sindi mukuru cyane mfite nk'imyaka 60 ni ngahe irenga dore ko abanyakizungu mudakunda kuvuga imyaka yanyu nakuriye navukiye mu itorero papa ari umudiyakoni mukuru w'itorero ndakura ngeze igihe namenye ubwenge umwana w'umurenge uwo ari we wese ubwenge bwe yamenye muri korali niyo ya evoli we yakuriye na bose nk'abandi bana rero bakuriye mu itorero nararirimbye cyane ahubwo utari bukeya nabaye n'umuyobozi w'indirimbo korali ba kondikiteri nabaye n'umuhimbyi w'indirimbo nyinshi cyane ndaza kuzibabwira izo muhora muririmba mfite naririmbye zanjye kugeza imirimo imbaye myinshi mpitamo iyo kujya kuri kuba umwungeri iyo kuririmba ndayireka. Ok, wenda uyu munsi ntabwo nza kumubaza ukuntu yavuye muri iyo kariyeri y'uburirimbyi akajya mu yo kuba umuvugabutumwa binyuze mu byo akora uyu munsi, wenda utubwire muri makeya notion ufite ku baririmbyi ni ibiki bazo bakora byiza, icyo washimiraho n'ikindi uzi ubona badakora neza kubera ko ufite ubumenyi cyangwa se wari inzobere muri ibyo ngibyo, utubwire muri makeya hanyuma mbo ndi kukubaza ikindi kibazo kijyanye na topic uza kutubwira. Murakoze bene data bagize Sharks Music. Kuva mu bwana bwanjye cyangwa se mu busore bwanjye nakunze kuririmba cyane nabaye n'umuririmbyi cyane kuko maze kubivuga bidike byatumye nshyira imbaraga nyinshi ndetse n'ubushakashatsi bwinshi ku buryo bwo kwiga ku buryo naririmbaga amajwi yose korane. Aba twabanye muri byura barabizi ko korali yacu yari korali izwi cyane kubera kuririmba. Rero ikibazo warumbajije sinzi niba biza kutwemerera ni teme nini cyane kandi irambuye kandi ku buryo numva ahubwo twabanza tugasubira inyuma tukabanza tugatekereza ku kuririmba icyaricyo umurimo w'uburirimbyi icyaricyo kuko dutangiye tugadefinisa cyangwa se tugatanga insobanuro uhereye muri etimoloji y'ururimi rw'igifaransa rw'ijambo kuririmba. Abafaransa bazavuga yuko kuririmba ni umuco wa Bibiliya, ni umuco w'abakirisitu, ni umuco w'abakurambere ndetse ni umuco w'ubwoko bwacu w'amoko yose kuririmba bibamo. Kuko kuririmba amateka yo kuririmba hamwe n'ibikoresho, kuko kuririmba kurimo kubiri, hari ukuririmba n'amajwi hakaba no kuririmba kw'amajwi avanze n'ibikoresho. Cyane iwacu twaevoliwe cyane tugenda turirimba n'amajwi gusa, bukeye bwaho aho abantu bagenda bitera imbere, iterambere rigenda rizana n'ibikoresho. Abantu bagira ibikoresho by'ingoma, bagira ipendo, bagira gitari, ubungubu tugeze ku masente n'ibindi. Mu mateka rero y'uburirimbyi hamwe n'ibikoresho bigenda bidatandukana. Ndatekereza ijambo kuririmba cyangwa inkomoko yo kuririmba bituruka uhereye mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 4:21 aho dusanga muri bene Kayini harimo witwa Tubal Kayini, niwe watangije ibikoresho byo kuririmba bya muzika. Kubera iki? Kuko hari mu gihe bazaga bita ngo ni igihe cya zamiri cyangwa se ni igihe cy'intekerezo. Umwana w'umuntu amaze gukora ibyaha agakurwa muri Edeni mu gihe cy'isi itagiraga ibyaha,
noneho binjiye mu gice cya kabiri cyitwa isi iyowe n'intekerezo. Alors icyo gihe umuntu wese yaberwaga n'intekerezo ate ibyo atekereje akaba ariwe bimuyobora. Noneho kuko isi icyo gihe intekerezo z'abantu zari mbi, Bibiliya iravuga ngo uhereye ubwo abitwa batubare Kayini n'abitwa ba Yubaru bango batangira gucura ibyo gucura, abandi batangira guhiga, abandi batangira gucuranga, nibwo batangiye gukora ibikoresho bya muzika bivuga bisohora amajwi. Intego yabyo ari uku apeza, ari uku guturiza, ari ukumanura intekerezo mbi, kwirukana intekerezo mbi. Ni nayo mpamvu kugeza n'uyu munsi muziki ishingiye aho ngaho kukwirukana intekerezo mbi no kuzana intekerezo nziza, kwirukana atmosfere mbi no kuzana atmosfere nziza, gutegurira ibitekerezo by'umuntu ukabitegurira kumva ijambo ry'Imana. Amateka rero y'inkomoko yo kuririmba akomoka mu ijuru. Na mbere ya ba Kayini kuririmba muri Ezekiyeli 28 uhereye ku murongo wa 13 ukageza ku wa 15 niwo murimo Lisifero yakoraga. Byahishuwe igice cya 15 murongo wa kabiri hatubwira ko kuririmba bizakomezaho, ibindi byose bishobora kurangira ariko kuririmba kuzahoraho. Niyo mpamvu rero kuririmba bifite akamaro kanini. Kuririmba rero ni ingirakamaro, haba mu itorero, haba mu materaniro, haba mu muntu ubwe, kuko umuntu ni iteraniro rigenda. Ntabwo turi iteraniro igihe turi mu rusengero, n'igihe turi mu rugo, n'igihe turi twenyine. Cyane cyane art ya muzika ikorwa umuntu ari wenyine. Innovation, guhimba, gutekereza melodi zose nziza umuntu ari wenyine. Niyo mpamvu rero korali iyo umuntu aririmba rero, nkuko twavuze ngo kuririmba ni uguhuza amajwi n'ibikoresho. Noneho icyo gihe bisabye ko haba itsinda ry'abantu, hari abaririmba ku giti cyabo ariko bakoresha ibikoresho, kandi abandi baririmba nzarumva mukunda kuvanga umuntu ngo aririmba ku giti cye. Niba aririmba ku giti cye byanga byakunda arakoresha drum, uwundi muntu arayivuza arakoresha umuntu wenyine we niba ajya kuri microphone uriya nawe arafata gitari, uwundi afate sente. Byanga byakunda kuririmba igomba kuba ari itsinda ry'abantu, wenda wowe washobora kuba ari wowe ufite usohora ijwi uririmba wenyine, ariko byanga byakunda hagomba kuba itsinda ry'abantu rigufasha kugira ngo ya kombinezo ya sona muzika bize guhura bibone kunogera amatwi. Nubwo nari mbivuze korali rero ni itsinda ry'abantu baririmbira hamwe kandi bakanacuranga, ni urugingo rw'ingenzi cyane cyane haba ku muntu ku giti cye, haba mu itorero, haba no mu materaniro asanzwe. Murakoze, reka mpine. Ni isomo navugaho n'ameza n'ameza. Yego, ni isomo rirerire. Tuributse ko turi kuvuga intego yacu y'uyu munsi ni ukugira ngo twige ni gute umuririmbyi ashobora kugira umwihariko wiwe. Dr. wenda nakubaze se, watubwiye ngo ushobora kuba warahimbye indirimbo zimwe na zimwe tujya turirimba, tubwira amateka yo guhimba indirimbo n'uburyo umuntu ashobora kugira igitekerezo cyangwa se new ideas, ukuntu ashobora guhimba indirimbo y'umwimerere atakuye ahandi akagira inspiration yiwe agahimba indirimbo n'atukunze. Mu byerekeye guhimba byakagombye umuhimbyi wese guhimba ahereye ku kamaro k'indirimbo. Icyiza gukora ni message akamaro kayandirimbo agiye gutanga, message yandirimbo itanga, icyo yandirimbo ijya kumara. Kuko twavuze ngo ni R yo guhuza amajwi n'ibikoresho kugira ngo binezeze amatwi. Noneho rero iyo binezeza amatwi, kumva ko bineza hano amatwi hano inyuma, ariko akamaro ko kuririmba ubwako reka ngashyira mu bintu bitatu byihuta. Ikintu cya mbere cyerekeye amagambo y'indirimbo,
ya magambo y'indirimbo icyo akumarira wowe icyo amarira bakumva n'icyo amarira amateraniro rimwe ni uguhindura icyitwa umubabaro w'umuntu kuba umunezero bidire ke yandirimbo rero igomba kuba ifite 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 intego yo guhindura umubabaro kuba umunezero icya kabiri ni ukoroshya umutima winangiye icya gatatu ni ugukura abantu mu ntege nke no kubushyira mu mbaraga mvuge n'icya kabiri nacyo navuga ko ari kuvivifiya gushyira amvi y'amateraniro ari byo akenshi twebwe tuba dukunda guhagararaho tukabyita ruyenge tukabyita vivasite y'amateraniro gukangura amateraniro ariko dukangura amateraniro dufite intego y'uko yandirimbo idahekera gusa mu gukangura emosiyo z'abantu gukangura santima z'abantu gukangura n'imyumvire y'abantu ariko noneho muri kwa kubakangura hakaba n'izi ntego zitatuvuze guhindura muri abandi bakangutse baririmbye harimo abababaye muri abo ngabo bakangutse hariho abafite imitima yinangiye harimo n'ababuze intege rero igihe cyose umuntu aririmba agomba rero kuba ashigiye kuri ibyo afite intego impamvu yatumye aza kuririmba rero nk'uko wari uvuze mu ndirimbo habamo amoko menshi nk'umuntu wabaye mu buhimbyi igihe cyinshi n'imyaka myinshi hari indirimbo nyinshi ziririmba mu rusengero cyangwa se mu itorero mu materaniro izo zose ziririmba umuntu yazikubiramo ibice byinshi ni byinshi ariko reka mvuge bikeya hariho izigomba kuba ari iz'inyigisho no guhugura abakorosayi 3:16 haraba ngo mu ndirimbo duhugurane mu ndirimbo no mu bihimbano by'umwuka niyo mpamvu umuririmbyi ahagaze ahandi ntabwo atandukanye n'umuvugabutumwa ntabwo batandukaniye agomba ahagarara agiye kuvuga ubutumwa dayere shanse abaririmbyi bo bagira kandi umuvugabutumwa mu itorero ushobora kumara n'amezi 3-4 ntabona umwanya wo guhaguruka ngo mbwirize njye kuri 5 ariko umuririmbyi we buri materaniro yose arabwiriza buri materaniro yose niyo mpamvu ari abantu b'ingenzi cyane kandi bagomba kuba indirimbo zabo rero ari indirimbo zifite kwigisha no guhugura zigomba kuba ari izo guhumuriza bitewe na circonstance abantu barimo niyo mpamvu rero umuhimbyi w'indirimbo iteka ryose azagendana n'igihe abantu barimo apana igihe cy'isi irimo gusa agendana n'igihe we arimo kuko igihe cy'umunezero bibiri abantu muririmbe igihe cyo kubabara nanone muririmbe ariko indirimbo zihumuriza vedire igihe cyose indirimbo zakagombye zitabaye izo guhugura ziba izo guhumuriza zitabaye izo guhumuriza zigomba kuba izo kwigisha ansenyema apana predikasiyo ansenyema ibyo ngibyo Yesaya 48:20 apare y'izo ngizo zigomba kuba kandi ari zihimbaza zo kuramya no gusenga apare y'ibyo zigomba kuba harimo n'izindi zitwa z'ubupfu hari indirimbo z'ubupfu zazindi usomye Amosi 6:5 zazindi turirimba nta ntego dufite izo se ukemera ko ziririmbwa mu rusengero izo zigaragara nk'aho ari z'ubupfu izo ziraterwa n'ubupfu bwa ribwo iyo umuntu aririmba nta ntego akaririmba ahubwo kunezeza abantu akaririmba muri izi zose yaririmbye zitarimo aya magambo tuvuze zidafite iyi ntego y'ibingibi tuvuze izo ziba ari zo yego bibiliya rero ikadusaba kuririmba ibyo tuzi neza zaburi 47 reka mbeshubije ryo wenda yego none ndashaka ko uba sipesifike tuvuge hari abaririmbyi usanga iyo agiye kuririmba dr afata icyo wundi muririmbyi yafashe akaririmba
nawe akaba ari cyafata akaza akaririmba wenda reka mbyite gucya riterme tuzadukoresha twebwe abasore tuzatuvuga ngo gushishura ibyo jambo sinzi niba warigeze kubyumva niba ngiye kuririmba agafata nk'indirimbo yawe nkaza nkayishyira mu magambo yanjye amafoto ya melodi gusa cyangwa kwa kundi wayikoze nkayishyiramo amagambo yanjye yandi nkaririmba nkakora video nkayisohora nkayishyira hanze or idea atari yanjye ari iy'undi muntu nafashe uwo muntu njye yumutekereje njya mbifata nko guhindura identite yawe nari kuza ngaragara nk'uko nguko ngaragara ariko kubera ko nzi ko abantu baraza kunkunda n'intambara umwenda usa gutya nkaza nka nambaye wa mwenda w'abandi ubivugaho iki se ni iki two kwigisha abo bantu ni gute ashobora guhimba indirimbo yiwe ikaba ifite umwimerere wiwe ikaba ifite amavuta yiwe reka mbyite gutyo ikaba izagenda nayo ikemerwa reka mbyite gutyo umuntu ukunze gufata ikintu c'abandi akaba ari cyafata agahindura akakigira iciwe agasohoka cyangwa akamenyekana no kuri icyo kintu cy'abandi nk'abaririmbyi wakivuga wiki icyo kintu murakoze tugeze ahangaha tuba tugiye mu buryo bwagutse cyane muri mu ndirimbo kuririmba bamwe ibuje uburyo bubiri haba abaririmbyi hakaba n'abahimbyi ntabwo buri muririmbyi ashobora kuba umuhimbyi nta nabwo ariko buri muhimbyi ashobora no kuririmba nk'uburyo atonaririmba akanarevera akaba atoririmba agatanga amagambo ndaguha urugero muri 2004 nari Bujumbura indirimbo za korali yitwa La Victoire ni indirimbo y'itorero ryitwaga umoja i Bujumbura albumu yabo basohoye ya mbere yose indirimbo zari 10 na zingahe zose ni izanjye nibyo zihimbye nkabaha amagambo nabo bagashyiramo melodi ndabona urazi na musore wacu Peter Baruhura uriya mwana namwinisiye akenshi namuhaga amagambo nawe aka agashyiramo melodi simvuga umwe simvuga babiri ndavuga benshi ndavuga nkaba bizi k'indirimbo ashoboye aherutse gusohora hari nimugoroba sinzi niba mwibuka iriya ni amagambo nama arambaza ati se aha nabigenza nte nabigenza nte ikibazo dufite uyu munsi abantu bose babaye banajuwa ntawe ukingira ku wundi muntu niyo mpamvu rero babaye bashishuzi ku mugani wawe igihe cyose habaho muri muzike habaho itegeko ryitwa droit d'auteur uburenganzira bwa nyiri ikintu n'umwimerere wa nyiri ikintu kugira ngo ugikoreshe wagomba kumusaba uburenganzira abantu benshi twabonye imanza nyinshi cyane z'abaririmbyi zigenda zijya zikora kuri icyo ngicyo abantu bakapfa indirimbo umurimo w'imana wose uza ugenda ukura gukura ko kuririmba rero uhera abagitangiza kuririmba bahera muririmbyi yaravuze ngo mu ndirimbo zo mu ijuru dushyiremo n'izacu vegire ugitangira kuririmba ntiwatangira uwo munsi ngo uhimbe uwo munsi we birashoboka kuri bamwe hari n'abandi bidashoboka ariko agahera ku ndirimbo z'abandi agahera ku ndirimbo z'abandi iyo aririmbye indirimbo uko runaka yayiririmbye ntibiraba ikosa ariko ikosa riza ryari mu bantu mu magambo abiri mu gihe yihaye guhindura amagambo y'iyo ndirimbo mu gihe yihaye guhindura injyana y'iyo ndirimbo mu gihe ayitiriye iye nicyo gihe akora amakosa hari kuririmba indirimbo y'undi nkanjye Benjamin maze imyaka irenga 40 n'ingahe ndi umupasitori ndi umuvugabutumwa nezezwa n'uko numva umuntu abwiriza ikibwiriza nabwirije cyangwa nateguye ariko bikababaza cyane iyo agikora akitirira iki ngaho rero kuko indirimbo twabivuze zigira umwimerere wazo natangiye kubwiriza nkajya mu ishyamba
ngafata bibiliya nkabwiriza ibiti ngombwa kabone ibiti byose byahindutse abantu kabwiriza nazaga mvayo rero ntasoni ngifite kuko ibiti byose nabihindiye abantu agera mu rusengero ntasoni ifite dodo mu kuririmba